Intsinzwi y'ibitego bine kuri bibiri imbere ya Mukura Victory Sport ni umukino mwari mufite ariko mugenda mutakaza uko wazamukaga reaction yanyu mbere na mbere kuri umukino cyambere navuga yuko imache nabo nabona nicyo nyivugaho cyane kuko biragwe n'umuntu wayireba kuva ku imache ari imache dutakaje abone umunyeza mukora ibintu bya kigurya udashobora gutekereza ibintu nkabiriya pe ni ibintu babiteye ukabona abantu bazemara bona imache bakajya kuramprosa bakavana imache bakayire kuri ubibona ariko icyo nzi cyo ntekereza yuko igihe kigeze kugira ngo dukore reaction tubereza yuko byanze bikunze ibi ngibi hari ugomba kubizira ibyo birahagije.